Magorwa, Intare na Bakame. Kera habayeho umugabo akitwa Magorwa, yari atunze inka, intama n'ihene. Umunsi umwe yahura inka araziragira, igihe cy'igicamunsi kigeze, intare iraza iti: "Yewe wa mugabo we, izi nka uragiye ni izande?" Magorwa ati: "Ni izanjye." Intare iramusubiza iti: "Uranzi?" Magorwa ati: "Sinkuzi." Intare iti: "Uzi ko abantu muri inkozi z'ibibi, uzi induru yanyu ya nijoro mwateraniye hamwe mucanye ibishyito ngo intare irabatera, none ngo ntunzi?" Magorwa arumirwa, ubwoba buramutaha, areba hirya no hino, aremera ahebera urwaje. Intare iramubwira iti: "Umva wa mugabo we, ndareba wahutswe, hitamo gupfa cyangwa kuzajya umpa itungo igihe ndishakiye." Magorwa arayibwira ati: "Nemeye kujya nguha itungo ushaka." Intare irongera iramubwira iti: "Uramenye kandi nugira uwo ubibwira nzakwica." Intare ifata ikimasa irakijyana, Magorwa nawe acyura izindi. Ageze imuhira, umugore we aramubaza ati: "Cya kimasa kiri hehe?" Umugabo aramubwira ati: "Cyazimiye, nagishatse ndakibura." Nyamugore nawe ati: "Cyazimiriye mu zindi nka, niba hari abo mwaragiranye uyu munsi, ubwo kizaboneka ejo." Umugabo aramubwira ati: "Ibyo byihorere ni ibyanjye." Umugore aramusubiza ati: "Nta mpaka tujya, nibarizaga." Ya ntare nayo ibigira akamenyero, aho ishakiye ikajya itwara imwe muri za nka. Umugore wa Magorwa nawe bimubera urujijo, kuko atamenyaga aho inka zizimirira, kandi yabazaga umugabo we igisubizo kikaba ko inka yazimiye, ntagire ikindi abimubwiraho. Magorwa abura uko yabigenza, kandi inka zari zigiye kumushiraho. Yibera umunyabyago, araharirwa, aranyukirwa. Bukeye Magorwa ahura na Bakame. Bakame iramubaza ati: "Ariko wa mugabo we, ko umaze iminsi warasuherewe, ni ukubera iki?" Magorwa atekerereza Bakame uko byagenze. Bakame iti: "Uwagukiza iyo ntare wazamuhemba iki?" Magorwa aramubwira ati: "Icyo ushaka cyose." Bakame iramusubiza iti: "Uzajye undeka nirishirize utwatsi mu murima wawe, kandi uzandinde imbwa zawe." Magorwa arayisubiza ati: "Ibyo nabyo ndabikwemereye." Bakame iramubwira iti: "Maze uzabuhe umugozi ukomeye, ufate intorezo yawe ugende nk'ugiye gututira ibiti mu ishyamba. Uzasanga intare nayo yaguteze. Izakubaza impamvu udaheruka kugira aho ushorera kugira ngo yifatire inka yayo nk'uko mwabivuganye. Nzaba ndahirengeye, ibibazo nzakubaza uzajye ubisubiza, kandi ntuzagire ubwoba ngo umvuge mu izina." Nuko Magorwa abigenza nk'uko Bakame yabimubwiye, afata umugozi n'intorezo aragenda. Intare ibonye Magorwa irishima cyane, iravuga iti: "Kaze mboga zizanye, ubu se kandi urankizwa n'iki ko wishe amasezerano?" Mu gihe Magorwa ataragira icyo avuga, Bakame irahagaze iti: "Mbe Magorwa we, urajya hehe?" Magorwa ati: "Ndajya kwasa inkwi zo gucana." Intare ihita ibaza Magorwa iti: "Uwo ninde uguhamagara wa mugabo we?" Magorwa arayisubiza ati: "Ni umuhigi nyamuhigi uhiga inyamaswa z'inkazi." Intare ibyumvise igira ubwoba iraryama. Bakame irongera ibaza Magorwa iti: "Mbe Magorwa we, nta ntare wigeze ubona cyangwa wumva yivuga?" Intare ishya ubwoba, bwira Magorwa iti: "Vuga ko ntayo wabonye kandi nta n'iyo wumvise." Magorwa nawe asubiza Bakame ati: "Ntayo ntayo." Bakame iti: "Mbe Magorwa we, icyo kiryamye imbere yawe ni iki?" Intare ibwira Magorwa iti: "Vuga ko ari igishyitsi cy'igiti." Nuko Magorwa asubiza Bakame ati: "Ni igishyitsi cy'igiti." Bakame iti: "Hari igishyitsi cy'igiti kigira amaboko, amaguru, umunwa ndetse n'amatwi?" Intare irongera ibwira Magorwa iti: "Vuga ko ari igiti barimburanye n'imizi yacyo." Magorwa nawe ati: "Ni igiti baranduranye n'imizi." Bakame iramubungera iramubaza iti: "Niko se Magorwa we, ko wambwiye kujya kwasa inkwi zo gucana, wahereye kuri izo?" Intare irongera ibwira Magorwa iti: "Vuga ko iki gishyitsi gifite ibishami byinshi utabona uko ugitwara." Maze Magorwa abwira Bakame ati: "Iziki sinabona uko nzitwara." Bakame irongera iramubwira iti: "Magorwa we, mbwira niba byakunaniye jyewe nze ngufashe." Intare irakangarana ibwira Magorwa iti: Umva nyabuneka, vuga ko bitakunaniye. Maze Magorwa abwira Bakame ati: "Wikwirirwa uza ndabyibashiriza." Nuko Bakame arongera abwira Magorwa ati: "Ariko nduzi ufite umugozi wahambiriye hanyuma ukikorera ugataha hakiri kare. None waza guhura n'intare byakugendekera bite? Niba kandi byakunaniye umbwire nze njyewe ngufashe." Intare ibwira Magorwa iti: "Umva, mubuze ye kuza hano." Magorwa abwira Bakame ati: "Guma aho ndabyishoborera." Nuko intare ibwira Magorwa iti: "Ngaho mpambira vuba vuba." Magorwa ahera ko afata umugozi mu ntoki agira ngo ahambire intare. Bakame irongera iramubwira iti: "Ariko Magorwa, urakora nk'abana. Uhambira igishyitsi nk'icyo ashyiraho umwete kandi agakomeza kugira ngo bidahambuka. Niba kandi byakunaniye umbwire nze mbikore." Intare ibwira Magorwa iti: "Umva, mpambira cyane nk'uko uriya mugabo abyifuza." Nuko Magorwa ahera ko arahambira ya ntare, arayidanangira ku buryo idashobora no kwinyagambura. Nuko Bakame arangije abaza Magorwa ati: "Magorwa, warangije?" Magorwa nawe arasubiza ati: "Narangije." Bakame irongera ibwira Magorwa iti: "Ye Magorwa we, iyo umuntu amaze guhambira igishyitsi nk'icyo afata intorezo agakubita akacyahuranya kugira ngo arebe ko imigozi yahambirije ikomeye koko. Ati rero nakubwira iki, ahasigaye ni ahawe." Nuko Magorwa afata ya ntorezo no mu gahanga k'intare ngo po, arongera ngo po, abigira gatatu, intare arayica ayikira atyo. Bukeye Bakame iraza ibwira Magorwa iti: "Rero nagukijije umwanzi, ahasigaye ni ukwibuka bya bihembo byanjye." Magorwa nawe arasubiza ati: "Narabikwemereye rwose, n'ubu ndabikwemereye." Nuko Magorwa ageze iwe atekerereza umugore we uko byagenze kose, arangije aramubwira ati: "Amahirwe nk'ayo nyakesha Bakame." Bukeye Bakame irongera ijya kwa Magorwa, Magorwa yiha ibihembo byayo byose nk'uko yari yarabiyemereye. Bakame itaha inezerewe iravuga iti: "N'ubundi rwose ineza ikwiye kujya yiturwa indi. Uhawe igisaruhande ntiyiture ikinono cyangwa se amagufa." Sinjye wahera, hahera umugani wa Magorwa n'intare na Bakame.